Reka iyi ngiyi ntangire nkwereka karitsiye irimo. Muvandi, nujya ujya kugura inzu, ujye ubanza urebe karitsiye. Reba iyi karitsiye ukuntu imeze, reba iyi mihanda uko ikase, reba aya mataje ahari, urebe ukuntu aha hantu hasa. Iyi karitsiye kuyituramo nta mutima mubi wagira, nta kibazo wagira, kubera ko ni karitsiye ya VIP kabisa. Hano muri Kicukiro Niboye hari inzu rero irimo iragurishwa, kadasiteri, iri ahantu heza ku muhanda wa kaburimbo. Ubwo abahanga mwatangiye no kuyibona, wayibonye ngiriya. Ni nziza, igizwe n'ibyumba bine, amatuwarete atatu. Ariko ndakubwiye ngo nushaka kugura inzu iri muri karitsiye nziza, iyi ngiyi ngiye kugutembereza, ngiye kukwereka uyu munsi, iri hano muri Niboyi, iri mu za mbere zifite emplacement nziza. Natangiye nkwereka karitsiye, nkwereka ibintu byose biyigize, kandi si naho iri gusa, ni na nziza. Reka dutangire twinjiranamo imbere, ariko mbere yo kukubwira ibintu byose, menya yuko ifite ibyumba bine, tuwarete eshatu, igikoni cyiza, salo nziza, ikagiraho parikingi yajyamo imodoka eshatu ziparitse neza, ikagiramo rooftop nziza ku buryo iyo uyiriho uba ubona view nziza ya karitsiye nakubwiraga, ikafiteho jardin nziza, ikagiramo salo nziza cyane nk'iyi ngiyi uri kuyibona, ikagiramo igikoni cyiza, salle à manger nziza, ibyumba byiza binini. Ni inzu yisanzuye nyine. Uzi se ngo iri kuri angahe? 250,000,000. Uzi ko wagura ino kadasiteri ku giciro cyiza, ifite design nziza gutya? Reka nyigutembereze, twinjiremo nkwereka ibice byose. Ariko nimba ukeneye kugura inzu iri muri karitsiye nziza, nimero zacu duhamagaye. Reka rero ntangire kuyikwereka wowe intéressé, maze kwereka ibice by'ingenzi biyigize. Mpere hano inyuma kuri iyi clôture, uko igaragara, amarangi ariho, uko isa, nabyo biri very perfect. Wabikunda uramutse uyisuye. 250,000,000 zirimo n'ibiganiro, hano Kicukiro Niboyi, muri karitsiye nziza. Yo wayibonye, nta bintu byinshi byo kuyikubwiraho, ni nziza. Iyi nzu wayigura ikaba iyawe. Gate nziza cyane, kuzamuka hejuru itwikiriye, imeze neza. Wabibonye yuko ari ibintu bimeze neza. Ndahita nkwinjizamo imbere, nkugeze kuri ya parking nakubwiye yajyamo imodoka eshatu ziparitse neza, ebyiri haruguru n'indi imwe hano. Ukabona ko ari parking irimo amapave meza kandi nayo igaragara neza. Duhite tuvuga kuri iyi design yayo. Ifite design nziza, ni kadasiteri yubatse neza, yaba ari uko inkingi zipanze, yaba ari uko rooftop nziza iriho, urabona ko ari nziza. Rooftop ihera ahandi ikazamuka ikagera hariya hejuru, byose nakubwiye ngo ni sawa. Hano tukahagiraho na jardin nziza irimo amavaze ateyemo indabyo nziza, uturabyo twiza tugiye turimo ubwatsi bwiza. Urabona ko ari jardin nayo yatangiye gufata. Ikindi gice cyo kubereka ni iyi terrasse y'imbere y'umuryango, terrasse nziza igaragara neza, terrasse isa neza. Ndakubwiye ngo kuri miliyoni zawe 250, ujya ugura karitsiye, jya ugura ubwiza bw'inzu nk'iyi ngiyi, inkingi nziza, terrasse nini mushobora kwicaraho nka famille, bikaba bimeze neza. Tuvuge kuri uru rugi rwiza, urugi rugaragara neza rw'icyuma narwo rukinga inzu yacu. Guturuka hano hose kugenda ukamanuka ukagera hariya hepfo hose ni urugi. Ibyo bituma rero ugira salo nk'iyi ngiyi nini ariko ifite urumuri naturel ruhagije. Salo ukiyinjiramo uhita ubona ko ari salo nini ihagije, ihagije. Ndakubwiye ngo nujya ugura inzu, jya ugura karitsiye, ugura ubunini bwayo, ugura uko isi. Itara ryiza hejuru, plafond ya gypsum, salo nini, aho gushyira televiziyo ni ahangaha. Urabona ko mu mpande zose iyi salo ni nini kandi irahagije. Twakomeje, tugeze noneho kuri iyi salle à manger, salle à manger nziza nayo abantu bashobora kwicaramo benshi, ku itara ryiza, igaragara neza, amakaro meza, salle à manger ubona ko ifatika, idirishya rinini ryiza rimeze neza, iri open n'igikoni. Salle à manger iri open hano n'igikoni kiryoheye ijisho, igikoni kinini gifite utubati duhagije. Guturuka aha hose utu ni utubati twayo turimo twiza twinshi. Mu by'ukuri ndakubwiye ngo iyi nzu irisanzuye. Si 250,000,000 gusa, ariko na karitsiye irimo wayibonye uko ingana, wabibonye. Ngwino tuguhe imari y'inzu nziza ifite n'igikari, ifite n'igikari. Ahangaha tuhafite igikari gipavomye cyose, ariko ubwo ni cya gikari kiba kirimo imyanya yose, harimo igikoni, harimo aho kumesera, harimo. Inzu y'umukozi ugufasha, ikigega hejuru, toilette yo hanze, stock, byose biri tayari muri iki gikari. Ni inzu ushobora kugura nonaha ugatangira ugahita uyibamo direct. Twakomeje, tugiye kureba bya byumba bine biyigize. Turahera ku cyumba kiba kiri hano hafi ya salle à manger, icyumba nacyo cyiza aricyo cy'iki ngiki. Ukinjira uhita uhura hano na douche yacyo. Hari douche ihari, douche isa neza nayo irimo ibikoresho byiza, douche igaragara neza, amakaro kuva hasi kuzamuka, toilette zo mu bwoko bwiza. Hanyuma rero icyumba cyo kuryamamo kikaba iki ngiki. Buri cyumba cyose kirimo garde-robe, ni kinini, kirisanzuye, ku idirishya rinini hano rihagije, plafond ya gypsum. Urabona ko ni ibyumba bigari kandi binini bihagije rwose. Nakomeje, ngiye kukwereka noneho ibindi byumba bitatu dufite kuri uru ruhande rwa hano hirya. Ukizamuka gutya, uca kuri iyo salle à manger, ugakomereza kuri iyi corridor aho dusanga ibyumba bindi bitatu, chambre principale kuri uru ruhande n'ibindi byumba bibiri. Tubanze turebe bino. Icya mbere ni iki cyumba kiri hano cyiza, amarangi ni meza, muratwihanganira haracyarimo ibikoresho birimo, plafond nziza, itara ryiza, idirishya rinini. Wabibonye ko ni icyumba kigari kandi cyiza. Uyu muryango ni uwusohoka ukajya hanze. Iyo inzu yubatse neza igomba kuba ifite uyu muryango. Ikindi cyumba ni iki ngiki aricyo cya gatatu. Ushobora gushyiramo abana b'abahungu, ikindi kikaba icy'abana b'abakobwa. Hose harimo plafond ya gypsum, harimo amatara manini. Umva, iyi nzu ni nziza kabisa. Ibi byumba bibiri rero mberetse bihurira kuri iyi douche na toilette. Iyi douche na toilette niyo bihuriraho, bikaba bikoresha amakaro ni yayandi meza, ibikoresho ni bya bindi byiza. Turebe no muri chambre principale. Hano hari chambre principale nziza. Ndatangira kuyikwereka mpereye kuri iyi douche yayo. Ukinjira uhita ubona ko nyine ni chambre, ni douche ya chambre principale. Yo ifiteho ibirahure, ifite ukuntu yihariye, shower nziza, aho kogera, amakaro azamuye kugera hejuru, toilette nayo irihariye. Uhita ubona ko nyine ari iya chambre principale. Chambre rero nayo uko imeze ni nini, irisanzuye, ni chambre ihagije. Ndakubwiye ngo vayo tukugurisha inzu y'inzozi zawe, inzu warose guturamo muri karitsiye nziza. Ahangaha ni umwanya w'amagarde-robe, urwambariro rwose, aha ni aho kubika imyenda, garde-robe zizamuye kugera hejuru. Icyumba cyacu nacyo ni kinini, ni kigari, itara ryiza cyane, icyumba cyiza. Noneho akarusho kikageraho hano terrasse, gifiteho hano terrasse nziza ku buryo ushobora kuba wayicaraho wowe n'inshuti n'abavandimwe mukaganira, cyangwa se akaba ari terrasse ushobora gukoresha nko mu gihe ufite hano akazi muri wikendi. Inzu ndayigutembereje neza, ni 250,000,000. Karitsiye wayibonyeyo, ni perfect. Nujya kugura inzu, ndongera mbikubwire, jya ugura muri karitsiye. Karitsiye ugura uko ingana, ugura uko imeze. Iyi ngiyi aba ari imari. 0783 30 250, nuduhamagara uragira amahirwe yakegukana iyi nzu nziza iri hano Niboye.